président wa ML ni mouvement réformateur nicyo cyama cya kiri ku butegetsi ngo nicyo cyatsinze n'amatora mu Bubiligi witwa Georges Louis Boucher yari kumwe n'abandi ba panelistes ariyo na Louis Michel umuntu arababaza barabyemera emera ko iso de responsable ya misère abatutsi n'abanyamurenge bari kubona mu kirya gihugu umva rero bagomba kubibazwa byanze bikunze nibatabibazwa na communauté bagomba kwizabazwa na justice nibatabisubiza bazaje baceceka rero y'abaturage birwanyeho bazaje baceceka ukuntu uko babikoze babicecekere iyo ngiyo niba badashoboye kubikemura hagomba kuba clarification kumenya est-ce que réellement rapport zakozwe zaba expert babaye muri colonisation aba expert baba missionnaire dufite zaba suédois z'abangirikani yemwe n'abagaturika i Roma izo raporo zirahari zemeza ko imipaka yakaswe hariya abatutsi bahari abanyamurenge bahari kuvuga uyu munsi ko sont des étrangers kandi ababiri yari babizanye kandi imipaka yarakaswe nabo bahari ni kibazo gikomeye cyane c'est un plan qu'il faut neutraliser à tout prix kuko noneho barabyemeye niba rero nangwa bazavuge niba bataraha basanze bavuye hehe aho bavuye bazabaha basubiza baracyafite amaparcele yaho iyo miryango yaturutse muri ibyo bihugu bavuga ngo muri Ethiopia bazabasubiza idrave clarifier soit baraha basanze Kinshasa yemere ko icyo kibazo gikemutse nangwa ntibaha basanze bavuge icyo gihugu aho babakuye babasubizeyo c'est très simple ngirango mwende data safari rwandiko rwangombwa kandi rwihutirwa rugomba kubaza leta y'Ububiligi icyo kintu turebe ko amaraso yahagarara nangwa bitabari ibyo hakaba igihugu kigenga gisintinya no kubivuga aho ayo mahora azaba noneho hakubakwa ingamba za demokrasi hakubakwa ingamba zo kurengera umuturage wese bitarebeye ku izuru rye bitarebeye ku ruvuri mavuga bitarebeye muri ras social arimo aho amahoro n'umutekano bizaramba je pense que c'est la pire des solutions ariko très important avoir igihugu noneho kizaba gishobora guprotectinga izo communauté ziri gutotezwa kubera uko baremo. Thank you so much. Urakoze cyane Top Kivu. Ngire ngo mbere yuko wenda dufungura mikrofone duhereza audience, sinzi nimba hari ikintu banoge yakongeraho cyangwa muduhereze go ahead dutange mikrofone ku bantu batangire kuza kuba bazatwanze ko hazamuka abantu mbere yuko abantu bamara guclarifya gukora ama expose yabo. Safari na banoge mwatubwira ijambo rimwe rimwe tukamenya nimba twatangira gufungura mikrofone ku bantu. Yes, ndacyari cyo nakongeraho ukize bwana oxygene kuri yo message tanze afete nuko amateka n'amateka igihe utayavuze ngo uyasigisire amateka aragusiga nk'umuryango isoko twandikiye Ububiligi nyuma y'iriya raporo ya komisiyo y'Ababiligi urwandiko twarwohereje itariki ya mbere y'ukwezi kwa 12 2021 urwandiko rwabaye sinye na wari perezida y'isoko kijya icyo gihe 2021 ariwe Dieudonné Ndinda urwandiko twarwanditse dusaba Ububiligi ngo rudusubize ku bibazo nk'ibyo oxygène avuze ariko ibyo twabyanditse nk'isoko nk'umuryango uvuga uti turi impunzi tuzira ubwoko bwacu bw'abatutsi bw'abanyekongo turyora iki twasabye ko urusubira inyuma ariko oxygène avuze iriya video kandi iri no ku rubuga rw'isoko kuri Twitter isoko USA twayishizeho tugaragaza yuko dore ingaruka utarayigira ashobora kuja kuri isoko USA officiel urasanga iyo video ya Louis Michel. Rero Louis Michel abivuze ejo bundi muri uyu mwaka ndakeka ariko twaranditse rwa rwandiko nk'isoko USA twararwanditse mu kwezi muri 2021 twasabye ko haba clarification y'uburyo imipaka yari imeze abahutu n'abatutsi bari batuye muri kara karere ka Rutshuru Masisi bari bayorwaga bate ni bande ninde wabayoboraga mbere yuko mwe babiri gimuhagera
dushaka ngo mubyandike mu byerure abahutu n'abatutsi bari batuye Masisi na Rucuru na Nyiragongo hari mu byahe Gomitaraba nk'umugi abanyabirunga hari abahari nibatangira amateka aje haragaragara bayigishe perezida w'ubu ngubu uvuga ati turabaye infiltre icya kabiri twasabye ko abatutsi bari mu murenge muri le montagne d'Itombwe hari ahantu abari bahatuye bayorwaga naba nande nuwe buyobozi bwari kumwe nabo ayo mateka arasabwa ariko nasaba ko none ubu ngubu biba igikorwa twashira hamwe tukashira hamwe byo byose rwa rwandiko rwanditswe hashize imyaka itatu uyu munsi noneho twongere tubaze ibisubizo Louis Michel yagize ingaruka yagize uruhare runini cyane mu ribukaje cya Laurent Kunda yaragiye abona na Laurent Kunda yari muri negotiation ariko cyane cyane ari muri nararibonye mu mateka y'ububirigi ni byiza ko rero uramushinga banoge ijambo ryawe tugomba kushira mu gikorwa kuko ibiganiro nk'ibindi bigomba kugarukira mu mvugo gusa ibikorwa bigomba gukurikira nicyo gikorwa rero saba ko twagishira mu ngiro urakoze cyane yes rishi ngira ngo deka tubanze du playing ino video hanyuma tubone gutanga ijambo kuri audience Grego bari bahaye banoge ngo abanze avuge komeza muze David banoge ntago nari numvise wenda okay merci beaucoup ndemezanya nabamaze kuvuga je suis tout à fait persuadé que qu'il faut responsabiliser la Belgique comme igihugu présumé auteur y'ibibazo twahuye nabyo abanyamurenge n'abatutsi muri Nord Kivu c'est-à-dire abanyamurenge muri Sud Kivu na batutsi bandi muri Nord Kivu Masisi na Rutshuru na Goma yuko ibi byose n'ububirigi bwa biteye ko responsabilize ababirigi gusa muntu no kwibaza ngo se twabicisha hehe bakumva bande ko igihugu gikopere n'ikindi gihugu twebwe comme une petite communauté abatutsi dans l'ensemble muri Congo est-ce que turashobora gufaire face ku gihugu cy'ababirigi umuntu yo kwibaza ko tubazo twose isituke noneho n'igihugu cyacu kitadushigikiye cyacu kiguma kuduhamba tubona ariko ifo impa tugashaka amakuru niko je pense Machiavel wavuze ngo ifo passer dans une école ya histoire kugira ngo ubone gukora politique neza niko yabivuze ni ukuvuga ko dukwiye kubanza tukamenya responsabilité y'ababirigi no kumenya uko ababirigi ndakeka ko ababirigi nabo bari bafite n'ibibazo treseriye murabona ububirigi bwaje muri afrique muri 1885 bumaze imyaka 55 1830 bubaye kuriya bumeze bwarabayeho mu makonfli bwarabayeho mu ntambara avec la révolution de Guillaume Ier wari pays umwami wa Pays-Bas barashambagurana abaflama abawalon na communauté germanique kugeza aho baja kuimporte umwami no kuvuga ko abami bababirigi ntabwo ari ababelge ntabwo bava muri communauté flamande ntabwo bava muri communauté wallone ntabwo bava na muri communauté ya germanique barananiranwe uko bari bameze kose bararuha baja kuimporte mu bindi bihugu batwarwa n'umuntu kina aucun lien aucune relation nawe ma communauté ara tatu a constitué la Belgique ni ukuvuga ko amacakubiri bari bafite iwabo niyo batuzanyemo kandi turi ba victime il faut responsabiliser la Belgique mu by'ukuri nanje ndashyigikira abamaze kuvuga bacu imbere ko il faut une cadre dushobora kumenya niyo mwanditsi uru rwandiko ariko se kandi nihe dushobora kubicisha niki gishobora gukorwa quel lobby ishobora kubaho ne fiske bakabyandika officiellement ko ibibazo duhura nabyo ubunyine aribo ba hotere babyo naho nk'iwanyu par exemple muri Nord Kivu cheferi ya Bwito yabaye kere muri 1912 me uriya Ndeze Daniel
yabaye installé le 1er janvier 1920 imyaka 8 yose yari yobowe n'abatutsi kubera ko manifester la grosse tête ku babirigi babakuraho n'ahandi nuko n'ahandi nuko muri Masisi le premier chef de la chefferie bideri aratsimburwa n'uratse baruha bayiha bari abahunde je pense que ibyo byose biri muri archive kandi abantu boshaka uburyo bakabishakisha byose bakabiregrupa gusa tudafite cadre tubivugiramo kandi igihugu gikopere n'ikindi gihugu twebwe turi banyagupfa neyamwe ifo kubigutera intambwe tukabikora tukabitanga nibura bikazicara bibiswe bihari ariko mu byukuri kibazo dufite twagitewe n'ububirigi ububirigi rero bwentoxika mumbabarire kubivuga gutyo bene wacu b'abakongomani dusangiye patrimoine batagira susi y'igihugu batagira susi badakunda igihugu cabo ntibazi ko politique participative ari ituma dutera imbere iyo bakumva ko division mwabonye projet de société ya Kisekedi ngo azora su Rwanda baramutora nta kindi yerekanye na kimwe ni kuriya niko bose bameze ni kuriya bose niko bameze mu babare ku generalize ariko il faut un pas il faut que dutera intambwe anto bakazoshaka cadre bashobora ku responsabiliza abirigi nibura abirigi bakandika nkuko safari yaramaze kuvuga murakoze cyane murakoze cyane ngire ngo Jenzo wa playinga iyo audio si ce n'est pas video ukayishiraho hanyuma dutangire kuzamura abantu bari buze reka none tuyumve hanyuma tuze kwakira audience onde reminiscence de ces problèmes là donc je pense que les problèmes qu'on trouve ici entre le Rwanda et le Congo c'est sont des reminiscences de ces problèmes là donc je pense que la Belgique doit se pencher sur ce qui se passe aujourd'hui parce qu'elle a une responsabilité dedans. Et tout ce qu'on est en train de nier, par exemple, en disant les Tutsis n'est pas congolais, il n'y a pas de Tutsis au Congo, ou alors les Rwandophones ne sont pas chez eux parce que c'est les minorités ethniques, donc le rétablir dans leurs droits. Et ça, comme la Belgique a une responsabilité, il faudrait déjà que nous déclassifions les documents pour qu'on puisse apprendre ce qui est dedans et pouvoir rétablir la vérité historique. Bon, merci. Louis-Michel, je voudrais répondre à... Mais, en fait, on a déjà largement répondu à la questionnement de la dame. Je crois effectivement que la Belgique a une responsabilité dans le conflit latent depuis très longtemps entre les Rwandophones et les Congolais. C'est clair. Je dois d'ailleurs dire, parce que ça, ça ne se dit jamais. Il y a toujours un mauvais... C'est le Rwanda, le Rwandais, et de l'autre côté, c'est le bon. C'est un peu compliqué que ça, quand même. Parce que, on n'a jamais, ni le président Kabila, et aujourd'hui, je n'entends pas qu'on soit pas dans ce problème-là non plus, on n'a jamais réglé la question politique du traitement des Rwandophones. Jamais. On a en fait cristallisé le débat, je dirais presque de manière éthique, mais on n'a jamais été à la rencontre des frustrations des Rwandophones et aussi, je dirais, du questionnement identitaire dont ils sont souvent l'objet. Et je pense que la Belgique, effectivement, historiquement, bien sûr, la Belgique a une responsabilité. À un moment donné, la Belgique a exacerbé cette différence, je dirais, par tout pouvoir, ou par pragmatisme de pouvoir. Ça, c'est la vérité historique. Donc, nous sommes d'accord là-dessus. Ngira ngo mwayumvise hanyuma ariko nkuko twari tubivuze tugiye gufata audience y'abantu bazamutse ariko ndi kubona umwe mu batumirwa yazamuye akaboko safari wa fungura mikoro yawe hanyuma tugahera kuwitwa Claude ngira ngo niwe wazamutse mbere Yes, urakoze nani Richie. Ndagira ngo nyine iriya video nyi nshire commentaire twavuze Louis Michel ko ari kuvuga hariya. Ariko nagira mbwire na audience ke uriya mudamu uvuga ni umwe mu banyamuryango bisoko branche y'umuburaya yitwa Tessa ashinzwe communication mu muryango isoko Europe niwe warushinzwe kuba kugeza ku bubirigi ibibazo twari twashize hamwe mu 2021 hariya rero ni kuri press club ya Brussels rero niho habonye umwanya wo kuvuga ari amagambo
noneho abona uburyo abivuga niwe rero uvuga hariya murabona ko Louis Michel nawe yafashera amusubiza ariko nagiranga ngo duhe byo bita credit gushimira umwe mu banyamuryango wacu wakoze wagize uruhare guhagarara bwuma abwira ababirigi amaso muyandi nibyo nasaba ko twabikora natwe aho turi hose mu buryo dufite riryajwi kirya Tesa ryageze kuri Louis Michel akavuga amagambo n'umwami w'ububirigi na parlement yabo nabo twabavugisha bakabivuga bakabyandika murakoze cyane urakoze cyane safari reka dutangire rero n'ababaza ibibazo muze kuba muze gukoresha iminota mikeya ikindi cya kabiri abantu bagire freedom yo kubaza ngire ngo aba intervene bacu bumva igifaransa n'icyongereza n'igiswahili utabasha ku exprimer mu kinyarwanda cyangwa se kinyamurenge neza so feel free yuko wagira wabaza muri zo ndimi zose sawa twatangira na Claude vazi yeah merci beaucoup kuma jambo titre iravuga ingurikizi kukuraho chef coutumier banyamurenge tutsi et cas des bijombo moi personnellement ndavuga ka ya Nord Kivu cyangwa dans l'ensemble ingaruka turabizi twese no mu madeba tujya mu mal tout espèce bakavuga mwebe na gumura bakongomani kubera ko na gumufite abashef kutimye niyo ngaruka ikomeye kandi iyo ngaruka yakozwe na babiriji mu ngaruka tushobora kuba tubona iyo inini tufite mu kubona abantu bo muri babanyarwanda de rwandophone bo muri babayindwe abakumu muri abakumu nagwari ni ibintu byababiriki bakoze bafata umuntu witwa Gaembe bamuha responsabilité bavana uya yari asinzi niba ari bideri niba inde bashira uwundi muntu wabo abumviraga ari asi yamategeko yabo bayindura nuboko bw'abantu babagira abakumu iyo ni ingaruka ikomeye cyane tugomba kuyifatinga bari abantu bagasubiza identité yabo ubundi iriya identité bafite nago ari yabo niyo umuntu umwe ahita yindura identité y'abantu bose c'est injuste c'est une injustice tugomba kugwanira iyo kibazo ari n'ikindi kibazo shaka kubaza nozene ari safari ari top kivu peut-être nawe amenya mateka menshi ari umushef sinzi niba ari kabango niba ari kamuanda niba nde bafashe kubera kutumvira abazungu ilon deporté bamugiana muri bakongo we no, na progenitirie yose iyo muryango bayitakaje barayijyana iragenda je me rappelle a Kinshasa arabantu bitabayombe wabonaga bagiye gusa n'abatutsi kabisa dans les tailles uko bateye ils ont aussi été victimes est-ce que je me demande nagwari bariya bari muri progenitire ya kabango bajyanye babaciye baba deporta merci, c'était ma question. OK. Merci Claude. Donc je pense que Gueguereza na Charles nawe abaze hanyuma aba intervenir abaze kuza kubasubiza nabonye abandi bari bashatse kubaza ibibazo bamanutse ubwo abantu bagira ibibazo bakomeze bazamuke Charles wabaza hanyuma bakaza kubasubiriza rimwe. Murakoze cyane Eric Genzo n'abatumirwa. Personnellement je ndashima space twigiye mu bintu byinshi rwose muzategure nyine no muri yamvugo mwabivuzemo y'igifaransa kugira ngo na bene wacu b'abakongomani baza bumva amateka kubera yuko cyane nibo bakwiriye kumva bino bintu ndashaka kubaza none nkabaza Sirtu Banoge wo muri side ndamubaza hejuru ya ese nta kuntu abantu aho kugira ngo baje kuregera nibura nk'iboja kuregera biri yari amasheferi batswe
bagatanga nk'urukiko mu rukiko Kinshasa bakarega nubwo tubizi neza ko bari abakongomani bene wacu n'umundi batanabishyikiye na groupema ariko tukaregera shifiri abantu bakerekana amateka yuko abahistorike barahari baracyanabifite n'ibitabo biranditswe abantu bakarega bakerekana ko abanyamurenge bari bafite amashefiri ibyo ntibishoboka icyakabiri ese gihe habaye création des entités décentralisées kubera iki batakuyeho ibintu by'amashefiri cyangwa se by'ama territoire n'imbarama ama collectivité n'ubundi ngo ntacyo bikontribuwa muri development y'abaturage hakajya nk'inzego zishobora guteza imbere abaturage urebye neza urebye ariya ma groupema cyangwa se ama collectivité nta kintu na kimwe akora njyewe ndibuka neza n'abagahantu bita mikenke iyo birebye n'abantu gusa bazaho bihushukira nta kintu na kimwe bakontribuwa muri development ya entité bayoboye njyewe nkumva habayemo decentralize ahubwo babikuraho vraiment byose bikavaho bagashyiraho nk'amakomine amakomine urumva yaregere yakorera abaturage sinumva ko biriya bintu byaba bikigumye muri Congo kubera nta kintu na kimwe bigikora murakoze ni n'utwo tubazo nari mfite ndumva mbere yuko wenda duhereza abandi babaza babanza bagasubiza ugasubiza ikibazo cya Claude et puis bakanyuma banoge na bakaza gusubiza ikibazo cya Charles. Claude yabajije Top Kivu abaza na Safari ababaza abantu bajyanywe babaye bava kuri Kabango ni Kabange Claude wasubiramo ikibazo buke kugira ngo babashe gusubiza. Ndabaza chef bitwaga Kabango si je ntago nzi neza ariko ndumva ni ishobora ni Kabango kubera Claude kengu fashe nabyumvise ndakeka ikibazo cya Claude abaza uburyo umwami umutware Kabango Kabango ninde Kabango ni umutware wayoboye Busanza ni mu magrupema agize sheferi collectivité ya Bwisha muri territoire ya Rucuru Busanza niryo zina ryo muri Uganda bakoresha hari Busanza ya Uganda hari Busanza ya Congo iyo Busanza niyo groupe mayanje komokamo rero sogokuru wanje Mujarugamba yari mu bajyanama b'umutware Kabango njyewe mu myaka yanje mfite nasanze umugore wa Kabango yitwaga Kanyonga niryo ryari izina rye kukubwira neza ko muzi Kanyonga yari umudamu mugufi cyane indeze ibyakoreye umugabo we rero umugabo wa Kanyonga ariwe Kabango mu 1920 ababirigi bashakishe ndeze bamuvana iriya muri Kisangani yacuruzaga bari baramufungiye iyo baza kumufungura bamugira rero umwami wa Rucuru afata rero muri programme kuko wabisomye muri usomyira raporo abirigi barafite ama system ndeze yarazi igiswahili nta hari Kabango arishize irungu nta numwarukize icyo yakoze kwari gukora icyo bita relegation kurerega umuntu ni ukuvuga ngo ntabwo mwishe ahubwo muvane kuko arambangamiye rero Kabango akimara kuvano yabangamiye ndeze abazi akarere ka Busanza abakomoka muri Rucuru ahangaha hari poste de frontiere a part le poste frontalier de Bunagana iri muri groupement de Jomba ihanye imipaka na Ruhengeri ibirunga bya Muhabura Gahinga na Sabyinyo iyo Bunagana hari indi poste frontalier entre l'Uganda et le Congo qui s'appelle Kitagoma le poste frontalier de Kitagoma niho Kabango yatuye rero Kabango bakimara kumuvanaho
habaye la politique de diviser pour régner. Je vais vous dire que nabibwiwe n'abasogokuru. Mujyarugamba, mon grand-père, ya ndeze kimara gufata ubutware ni bya bindi tuvuga ngo intambara y'amoko ntago ifite kugira aho icaga hagati y'abahutu n'abatutsi kuko turi bamwe. Ndeze yari umuhutu waturutse mu Rwanda ariko akaba umusinga, nanje ndi umusinga ariko iwacu ni muri Busanza. Ndeze akimara kugirwa umutware Busanza yo muri Congo, akimara kugira umutware yafashe sogokuru wanjye Mujyarugamba amugira umujije iwe kuko yari umusinga. None abasinga bishira hamwe ngo barwanye abandi batari abasinga. Nababwira ko tugiye mu moko y'Abanyarwanda Kabango n'Umunyiginya. Rero kwari kuva n'ingoma y'Abanyiginya Kabango muri Busanza, ndeze kumuvana akoresha umusinga wundi ari we sogokuru Kabango muvana. Bamuvanye basanga ko batazamubika hari yarakomeye yarazwi yafite abaja n'abandi, biba ngombwa ko ndeza murerega. Murerega si yamukoreye yamujyanye Isake loin de Goma. Donc urugiye go Isake ubungubu muri rerega hari abandi bakomoka kuri Kabango cyontete rerege. Uretse Kabango habaye indi wabaye rerege witwa Munyazesa. Munyazesa ni umuha wari ni mu bambere mu ba Banyarwanda bari batuye muri Karakareba, warufite imbunda, warufite na kamyonete muri za 30 yarakomeye. Nawe yabaye rerege bamujana muri Masisi. Muri relegation rero yamaze kumurerega abavuga ngo bamujanye muri Bazayire, ntabwo mbifite ubuhamya, ariko data yambwiye ko bamurereze relegation la été relegué vers Masisi. Dans la relégation, ce qu'a fait mon grand-père, Mujyarugamba, il a sollicité la clémence d'Ndeze. Parce que mon grand-père, Yakoni Kabango, il a demandé à Ndeze qu'il fasse l'intermédiaire entre Kabango et Ndeze. Et c'est ce que le grand-père va faire. Ndeze va donner une condition. S'il accepte de revenir, il ne doit pas prétendre encore à diriger le Busanza. Qu'il soit un citoyen comme n'importe quel citoyen. Mais Kendeze lui-même va nommer les gens qu'il veut nommer. Et Ndeze va prendre un cuisinier, des prêtres, parce que la politique des divisés des Belges était appuyée par les missionnaires. Le grand-père a fait la médiation et dans la médiation, Kabango est rentré chez lui et il est parti vivre et mourir à Kitagoma. Et donc, la dernière demeure de Kabango, c'est à Kitagoma, il est mort. Et voilà comment Ndeze va accepter d'assumer, de continuer à payer des redevances à la veuve Kabango. Kanyonga, que j'ai connu dans les années 70, Kanyonga, qui était l'une des femmes, des jeunes femmes de Kabango, a continué à recevoir Biobita Makoro, abakozi bava kuri sheferi ya Bwisha, ndeza akabatuma bakamuhingira, hari inka zamukamirwaga, la mama est venue mourir sous la protection du mwami Ndeze. Voilà l'histoire de Kabango que dont m'a été raconté mon père et mon grand-père, mais également ce que j'ai vécu de la veuve de Kabango qui s'appelle Kanyonga. Voilà, merci beaucoup, je crois que j'ai répondu à votre question. Merci papa Safar. Ok, on y va. Twakomeza na papa Banoge agasubiza ikibazo cha Gikundiro cha Charles. Murakoze cyane. Charles yabajije ko est-ce que tu ukunda ko abantu basubira kandi bakaburana bakarevandike les chefferies primitives z'abanyamurenge ndetse n'abatutsi bo muri Noro Kivu kugira ngo basubire babe rehabilite mu madroit yabo. Ndagira ngo nicyo cyari ikibazo. Sinzi nimba nakibajije nagisubiyemo nabi ariko nuko numvishije abajije
ni nkuko yongeye ko naziriya nzego ko nta kintu zimara ntabwo zaba iyo ni kesho ya kabiri aravuga ko se ziriya nzego z'amasheferi niki zimariye abantu muri Congo tabone cyo kibazo cya mbere ni kibazo kigoye haske amasheferi batangiye gusiprime muri za 20 uyu kabango bamureleze muri 20 muri 20 icyo nshaka kunganira safari bukeya nuko ndeze ntabwo yari afite kompetansi yo kurelega umuntu muri entité yiwe zitarize nafite n'amalimite manini cyane ngo amurelege mu yindi entité adakontrola bien que Nord Kivu rucuru niyo yigeze kuba kuri ya chef ya province ya Kivu dans l'ensemble Maniema na Sud Kivu na Nord Kivu chef ya mbere iyo province yari rucuru urabona ko hariho na ba autoritaire na ba commissaire de district n'abandi ndeze bari bakuye mu Ruhengeri no ile originaire de Ruhengeri kuza ngo ariwe baha chefere ngo uvuga igiswahili je doute fort qu'il avait la compétence de reléguer umuntu ngo amukure muri ubwo butaka mujana handi falekiye ineme y'ababirigi kugira ngo bamufashe relegation iwacu naho umwami Mahina yagiranye imanza n'abanyamurenge yishe umuntu yishe umunyamurenge amuteye icumu baramurereze abarelegaga ni pouvoir y'ababirigi avec les missionnaires ni barafite pouvoir ku bantu baramurelega bamukura muri Sud Kivu bamukura i Buvira amwoherereza i Masisi niho yaguye ntabwo ndeze sinzi neza sinibuka dokima nigeze gusoma ariko nzobishaka tuzodiskite nawe ndeze Daniel n'avait pas le pouvoir yo gufata umuntu n'ibintu byiwe ngo amukure hariya ababirigi nibo babikoraga bareleze benshi kakuriya bakuye umwami w'u Rwanda Musinga bakamwohereza muri Moba là où il est mort n'abantu 100 habe na kabango nawe ategereza kuba yarabaherelege akajanwa muri Congo Central ndakeka ko mfite nigeze kubisoma dans les archives nazazibashakira bamureleze muri 20 bamutumayo asazirayo n'abantu n'abandi kandi ya peut-être il y a un peu de trace now kuwarubajije ko bagarura ari amasheferi ntibishoboka tous les memorandums zanditswe kuri burya kuri muri 82 bagaruye mutambo comme candidat à la députation nationale muri 87 bagarura Musafiri na Muzedugu bo deja babagarura memorandum zose ntagiye batarapelaga ko turi ba autochtone nanababwiye na lettre ya gouverneur Takizala ndanayigira avuga ko abanyamurenge ari parmi les communautés fondatrices za Congo nayo madokima y'amasheferi yabo les références ziracahaba arizo muri noro n'izo muri Sud Kivu ariko se byacya hehe ntaho byacya njewe ahubwo ikintu numva abantu bose barakwiye guhagarukira no gukora le cheferi et le pouvoir coutumier yuko basanze amasheferi mu Rwanda no mu Burundi umwami yabaga yayoboraga le chef yayoboraga igihugu akagira le cheferi zimufasha kuyobora ro bitaga baganwa ngo amare barabikura mu Rwanda baranabikura no mu Burundi alors babisiga iwacu babisiga muri Congo babisiga muri Congo je pense que dans le sens yo kuzoguma kuzoteza ibibazo nubundi amantite akuyoborwa neza nuko yoborwa n'abantu competent hakabaho competition kerekana ibyo uzofasha abantu ariko kuvuga ngo pouvoir ba un pouvoir coutumier ngo birya babeshaga irya mite ngo umwana yavukanye imbuto mu kiganza je pense que bitagezweho gushika ubu nyine tibigezweho gushika ubu nyine il faut que hazo ba reforme ya administration muri Congo je nzani ifuza ko okaho byo zotinda igihugu kikaba il faut suggérer ko ibyo bintu bikwiye kubivaho les chefferies les groupements à caractère ethnique ikintu cyose kijanye n'ubwami kikavaho tukaja mu masecteur na localité les compétents bakayobora les compétents bakavaho naho kuburana nti byakunda igihugu nuko niko kimeze faut kumenya ko Congo
irwaye kandi nti banafite na capacité analytique ngo barebe ko ibyo baye bakora ari aribyo uzubona abami bakambara impuzi nkima n'ibindi n'ibindi bakisegeta agenda gapfukama ngo ko baramwimigisha nasa sese tretro no kuba uri inyuma cyane kumva njewe ko Charles icyo gitekerezo ni cyiza cyane ko le pouvoir continue zikwire kuvaho hakajaho le secteur nazo ziri indiqué kuri développement intégré mu gihugu nabo biri abije ubwami nuko dusubiza inyuma ntacho bimaze murakoze. Yes, ndagira ngo nibutse abantu binjiye cyangwa se bajoin the space nyuma turi kumwe na Safari Munyarugendo n'umuyobozi w'isoko US, turi kumwe na Muze David Banoge umushakashatsi ndetse akaba n'umwanditsi, nanone kandi turi kumwe na mwarimu Oxygène umuyobozi w'ikinyamakuru Top Kivu, nibo turi kuganira ku bantu ba joining the space nyuma. Rero reka dufate nkwakuzi ndetse n'abandi bari kuzamuka, mbibutse ko ikiganiro gisigaje iminota itari myinshi kugira ngo tuje kugana ku musozo. Jenzo murakoze kumpa ijambo. Ntabwo mfite intervention mvuga, ariko mfite ikibazo nashakaga kubaza ba speaker bacu. Numvise mukomeza kuinsista cyane ku mateka, muvuga ko ababirigi bemera responsabilité yabo mu kuba up to now muri biriya bihugu by'iwacu, yaba muri Sud Kivu yaba muri Nord Kivu, cyane kuri Batutsi muri rusange, ko n'ingaruka tugikura nazo uyu munsi ari responsabilité zabo, ko kandi mwa na ba Louis Michel babyemeye. So je nibazaga ikibazo, eske uyu munsi ababirigi nubwo bemera ko iyo responsabilité ari yabo, niba ashaka bayemere bagende banayivuge, ize byatumaririke mbona bari abantu bareka mbite bari abanyamuko mugani wa nkuko tubita cyane uko nje mbita, wenda mubona bafite uwo mutima wo kuba bagaruka ngo bakumva ngo ababirigi bavuze cyane, mubona guturana nabo twabana nabo ngo nuko ababirigi bavuze cyane, mubona twaturana nabo ngo nuko babishaka, mbona bafite umutima wo kubishaka ukurikije ama discours de haine yabo, niba babitakwira nabanzangi batorwa ngo nuko bashize ama discours de haine bacise kedi ngo nuko yavuze ngo azirukana abinfiltre bose baba mu gisirikare haba mu biki, mubona ibyo se byaba bitumara iki, mubona kubana nabo tugomba kubana nabo ngo nuko twakoze diplomasi nkiyo, cyane tugomba gushaka ubundi buryo twabana nabo habaho imbaraga. Murakoze. Ngirengo ikibazo inkwakuza abajije kiri open kuba panelist bacu bose, ingira ngo buri muntu wese yagisubiza ntawe tugihereza specifically, numva bose bagisubiza. Top Kivu n'uwagize umwanya ataravuga, wagira ikintu kivugaho? Ngira ngo Top Kivu yari yamanutse, sinzi ko mikoro yiwe ifunguye, ndi kubona yasubiye muri mubalisena, nimba Muze David Banoge cyangwa Safari bagisubiza. Ya urakoze cyane, ndakeka ko ikibazo abajije ntabwo gifite igisubizo. Nkatwe muri programme dusanga no kwigisha dabora abantu, cya kabiri kubana ni ngombwa tuzabana ku ineza, kuko nibyo tugomba guharanira twese hamwe. Tugende ku mateka genocide yakorewe Abatutsi mu Rwanda, ingaruka zagomba gukurikira nyuma ya genocide 1994 muri strategy yarashizweho n'Abafaransa, kwari kugira ngo abaturage bose bakoze genocide n'abayobozi babo n'abaturage bazima batakoze genocide bose bahunge u Rwanda, consequence igihugu kibure abaturage bagituramo iriya minorite Tutsi, nkuko ababirigi babikoraga n'Abafaransa babivuga n'interahamwe zabivugaga, nta bazashobora gutura igihugu kuri bake cyane. Ariko politike y'u Rwanda na FPR yakomeje nuko kwari gusubiza abanyarwanda bose mu gihugu, bose bakubaka igihugu cyabo kuko ni bamwe n'abanyarwanda. Hari kintu abatarakurikira n'utarakurikira, hari documentaire ivuga le dilemme. Les dilemmes de coexistence après le pacifique, nani le génocide Tutsi au Rwanda. Comment est-ce que wakwibaza muri 45 abayahudi bamaze kwicwa, arabamaze abantu ba Hitler le nazi babamaze, nyuma intambara rangiye Hitler aratsinzwe,
uwaje kugaruka vuga ati abanazi mwemere muturane n'aba juif oru tuzi ko aba juif bose bahunze Allemagne kuko bagiye bashatiye baja niko niko igihugu cyabo cyaje kuboneka na 1948 après Ben Gurion a déclaré l'état d'Israël mais uribaza ko yari nta handi barafite kujya ahanyuma bari biyumva ko bari mu gihugu cyabo kitwaga Germany, Poland, they were feeling they were home in everywhere in the world. Ariko the genocide against them made them to go back in the what was not a country. Barayibonye bari mu gihugu cyabo Israel ariko bafite ibibazo n'aba extremist baturanye nabo. Congo ni igihugu kinini gifite choice ebyiri. Yo gushira mwe barabaturage bose uko tumeze amoko yose abarebara abagufi n'abandi bose. Iyo choice niba igihugu kidashaka bwo ngo kigereho ntawo kizajya. As a country ntago le pays ne peut pas avancer. No niba rero abapoliticien bari ubu ngubu ari bo bahita kwira amaze kuvugana mu ino zangi. Ari bazakomeza uribaza ko tibizashoboka kugira ngo ejo bundi mwakurikiye kamera avuga ngo ntabwo abatutsi ngo retutsi ne sont pas stigmatisés au Congo en RDC mwaramukurikiye avuga ngo hari bafite imyanya myinshi ariko secrétaire général w'icyama cya kamere Billy Kambale a déclaré que lui mwafata yo diradi lui il a déclaré que lui déteste les Rwandais ça c'est lui qui l'a dit. Niwe secret niwe nguyobora UNC cyama cya kamere abanyarwanda bavuga ko ibi deteste n'abatutsi donc ntavuga ngo n'ubundi bwoko ari kuvuga so bare ni wakomeza kuyobora avec ce discours ise murabona hari ahantu hazatungwa n'ari amoko bita unabo kumara kwicwa n'ibishoboka donc igihugu gifite inzira ebyiri cyo kugaruza abaturage bose hamwe impunzi gataha bakaba protéger bakagira umutekano bagasubira mu buzima bwabo uko byari meze mbere na kera bitari ibyo rero izindi nzira z'igihugu cya Congo kwira ngo kitazashobora kubumba abaturage abaturage bonye bazishakiramo ibisubizo niko ngiye mbibona murakoze murakoze cyane safari reka dereze jambo abantu bavuze mbasabe kumanuka kugira ngo tuzamure umutumirwa yese byakunze go ahead Rich. Okay, okay. Narenge kuvuga nti reka banoge akore reaction gato hanyuma dufate iyindi group ya kabiri y'abantu babaza ibibazo murakoze. Wewe. Umupakuzi wavuze ko SK ababirigi kubyemeza niki byatumarira. Mu byukuri ni ababirigi bo kwandika niyo babivuga ko ari bo ba hotel babiri ibibazo twahuye nabyo. Ndakeka ko abakongomani batahindura. Byaba mu marchive conseil de sécurité ayone yabyumva bakabona ko responsabilité iri ku babirigi ariko ntacho byahindura nabuke jewe icyo twakora kugira ngo nibura bizatinde bihinduke nuko yubaka twakoze resistance ndi twemera ngo dutega amajosi batwike twirwanaho ari muri nord ari muri sud ivuko twubaka ziriya mbaraga akazoro akabaho rapport de force tukabana nabo tukaganira nabo tukabana na amahoro yuko kiriya gihugundi tuzokiramwo bazokiramwo bonyine niyo batwica nti azabura uzosigara imuminembwe ni iwacu muri Nord Kivu ni wabo abatutsi ainsi de suite no muri no takubaza dukuraho ifo alors gushaka imbaraga tukwibaka ifo gushaka enapuye pas seulement yacu twenyine enapuye diplomatique dans la région et au monde nonoga twaza tunataka bakumva mu byukuri ko ibyo tuvuga ari ukuri kandi gushaka appui ni contact no kwandika no kumediatiza noneho rero hari naho mwe mutagera ariko abandi bafite ijwi rirere bakareya tugereza ikindi nuko hazaba un pouvoir responsable urabona ko habayeho imyaka myinshi habayeho socialisation ya masonje na hene yo kwanga abatutsi dans l'ensemble ariko habayeho un pouvoir responsable habaho une éducation civique akabaho no gusura kandi kwigisha abantu la bonne cohabitation kugira ngo igihugu cyacu gitere imbere
ibiko bizogenda kose kiriya gihugu tugisangiye muri Sud Kivu tubana n'abapfurero tubana n'abavira tubana n'ababembe kandi iyo tuvuze Congo je pense que la première chose iza mu mutwe wawe ni wanyu ntabwo iyo tuvuze Congo tuba tuvuze za Muhanda na za Banana oya umunyamurenge abavuze imurenge umututsi wo muri Norukivu bavuze muri Masisi no muri Rucuru ubwo hari ahantu nti tuzohaba tutari kumwe n'abariya bavoze bashu naturel tuzobana n'abariya nous sommes obligés nous sommes condamnés yo kuzobana ubuzima bwacu bwose yo kwigihugu patrimoine turayisangiye dusanga imfizi alors hatinze akabaho un pouvoir responsable il suffit yo kuvuga bukeya gusa abakongomani murabazi tumaranye imyaka n'imyaka kuri yahabaho un pouvoir responsable biriya byashira kandi bagatangira bonyine kubyigaya ngumva ari ibyo ngibyo ababirigi kubyemera ntacu byatanga ariko ni byiza bikaje mu archive ariko icyagira icyo cyadufasha no kwiyubaka no gushaka enapui au niveau de la région et au niveau international no gusha no kugimuge twagira umugisha akaba un pouvoir responsable et ka inculquer l'éducation civique et cohabitation pacifique magasura kandi no gutangira kumvisha abantu ko batazaba muri kiriya gihugu tutakirimwe natwe tutokibamo batakirimo murakoze urakoze cyane ngire ngo dufite abantu basha bazamutse bane niwumva hari ikibazo ugiye kubaza undi muntu yakibajije nta mpamvu yo kuzokibaza mu kandi kanya gato turaza guhagarika ikiganiro twahamagaye abapapa bakuze kandi muri weekend abantu wenda bakeneye baraza gukenera kujya gusanga imiryango yabo mbere yuko mpereza hari wazamutse mbere n'ishaka ngire ngo nabasaba yuko uko ari bane babaza bakurikiranye kereka wenda ufite intervention ariko abafite ibibazo bahita babibariza icyarimwe aba intervenants bacu bakaza kubisubiriza icyarimwe cyangwa se tumaze dufate babiri ba mbere abandi babiri nyuma uwa mbere ni Shaka uwa kabiri ni M Rich ndi mubanze mubaze hanyuma babasubize hanyuma turaza gukurikizaho Claude na Bruce Shaka wa Claude yari yabajije Bruce ni uri buze kubanza okay sounds good yes. Thank you nawe yaza kubaza nta kibazo nyuma Ishaka oh murakoze cyane sinzi ko muri kunyumva yes ndabashimira cyane nshimira abantu bage batugeza ikiganiro amateka ni meza kandi atuma abantu basubira kwiyubaka bakamenya icyo bagomba gukora muzukuri ico naringiye kuvuga ni nkaho gisa nkaho cavuzwe ariko gusa kubera ko deja nari namanitse kuboko ndavuga gusa ijambo rimwe iriya processus ni iriya system mwari mwavuze yo kwandikira ababirigi ni byiza ntacu bitwaye kubera ko abantu bafite ubushobozi n'uburyo bwo kubageraho babikora dore ko nubundi mwari mwabikoze ariko muzukuri nje mbona nta kintu na kimwe byahindura muri situation abantu bariko baracamo iki gihe ahubwo igikomeye abakongomani twarahavukiye twarahigiye twabanye nabo ijana ku ijana n'amateka arahari ibitabo byaranditswe birazwi bimaze igihe n'imyaka nubwo ababirigi bo byemera batabyemera bari barabyanditse birahari abakongomani barabizi neza ko turi abakongomani kimwe nabo ikibazo gusa gihari ni cyakindi kigaruka umutima wabo gusa nyine wa wundi wo kudashaka ko tubana nabo rero nje nkumva imbaraga gusa zahaba nizo abantu batangira kwiyumvira nkuko nyine twabyiyumviriye abantu bakabumwe abantu bakigisha bakaba mobilize noneho igihe cyazagera twenyine tukishakamo imbaraga ziduhesha kuba muri Congo byakunda cyangwa byakwanga naho ibyo bindi tujamo bizagira igihe nubundi amateka arahari arabibigisha ariko ndibashaka kuzumva murakoze cyane mbere yuko M Rich afata ijambo abandi bamaze kuvuga bamanuka uretse wenda aba panelists bacu kugira ngo abantu babone uko bazamuka ara bashaka kuzamuka bikanga uwamaze kuvuga bazamuka yamanuka plito yego M Rich wabaza
Ya murakoze cyane nanjye ndashima aba intervena bose kuko n'abanyabwenge bafite ibyo bavuga bazi. None nkaba ari igitekerezo navugaga nti habayeho symposium international ireba iki gice cy'iwacu cyo muri Nord Kivu na Sud Kivu. Twashaka twagifinansa ku mafaranga niba ari ubushobozi wenda butagize tukagifinansa ku buryo kibera wenda nko mu Bubiligi aho Union Européenne wenda ishobora gukurikira icyo kintu kugira ngo ibyacu ntibikajye bivugwa n'abandi kandi natwe dufite abahanga bacu bashobora kuexplika ibyo bintu kandi bakoresheje ibitabo ababiligi banditse tugakora icyo kintu tukagifinansa ubushobozi buri wese ubushobozi umwe ntabwo yabushobora ariko twese twifatanyije tukatubwira tuti wenda umuntu azadukurikije sare twabonye aba invite dufite niki nubwo umuntu yatanga amadolari 50 ariko byibura tukava hasi natwe tukajya hejuru. Icyo niyo ni igitekerezo cya mbere. Ikindi gitekerezo nshaka kubaza ko twicamo n'ubu ngubu abantu bicamo ibice ndagira ngo mbaze ni ryari ururimi rufatwa nk'aho ari ururanga abantu. Ese hari igihe umuntu ashaka gukreya ururimi rwe ninde utanga uburenganzira bwo kugira ngo ururimi rubifatizo ry'abantu aba naba. Urugero hari bene wacu basigaye biyita ngo ni abanyemera bavuga ikinyemera. Ese tutabikoze uyu munsi ngo icyo kintu kibe banal barabyara bo iyo babyaye umwana wawe umwigishiriza kwishyiga abo bana bazapfira hariya kuri rya shyiga bazajya bakomeza bavuga ko hari abanyemera navutse tata papa ambwira ko ndi umunyemera mvuga ikinyemera ugasanga hari igihe tuzageraho n'ubundi ibyo twubaka buri munsi tutabanje ngo bya bindi biri hasi bitwinjiramo tubanze tubishyire hasi bishire none dutengere intambwe ikomeye. Murakoze cyane. Ya nsaba abantu barangije gutanga ibitekerezo byabo cyangwa se kubaza kongera kumanuka kugira ngo tuzamure abandi. Reka dufate wari ukurikiyeho yari Nomade ngira ngo Claude ni inshuro ya kabiri azamuta ariko umunota umwe kugira ngo n'abantu batarabaza babashe kubaza. Ngira ngo yari Bruce niwe wabanje. Bruce hanyuma akurikirana na Claude kuko impamvu ntabwiye aba intervena ngo bahite bavuga. Abamaze kuvuga batanze ibintu bimeze nk'ibitekerezo numvise atari ibibazo cyane kandi aba intervena baraza kubivugaho. Bruce wagira vuba kugira ngo tutuze gucunguza uburyo umwete. Murakoze cyane, murakoze, ndibaza ko muri kunumva. Murakoze cyane kandi ndashimira hose na co-host ndetse n'abatumirwa ku kiganiro cyiza cy'ubwenge tubashije kwiga. Mu by'ukuri ndabona ko kino kiganiro ari ikiganiro cyiza kandi gisa n'ikirambuye kirimo abantu b'incabwenge bakiregereye kudushikiriza ibintu. Niyo mpamvu wenda umuntu adatwara umwanya munini ufite utubazo nka tubiri kandi nyine ntawe uzuvuga ibintu byiwe. Hari igihe uzuvuga icyo abandi bavuze ariko baragerageza kumva uko ushatse kuvuga nimba nabo baravuze nk'uko abandi babajije ntacyo bizoba bigendeyemo wenda nzoba nagerageje kumva. Ikibazo cya mbere nshaka kubaza ni ikibazo kijyanye n'abanyamurenge abatutsi muri kiriya gihugu cya Congo. Kugeza kuri uno munota hariho igihe umuntu azagira pla A na pla B. Ese nk'aba batumirwa bacu ikintu mushobora kutubwira ngo pla A ni iyingiyi tugomba kuba pla A ni ishaka inyigire ko ariyo tugomba kuba kugira inzira ya mbere tugomba kugerageza ni iyihe? Pla B ibe nyine ya kabiri ni ihe inzira mu gihe pla A yananiranye ni ihe yindi B twakoresha kugira ngo tugerageze kwikura muri kariya karengane twarenganye kuva kehe. Mu by'ukuri igitumye mbajije kuri iryo jambo ndatekereza yuko ibi bintu bimaze igihe nk'abamuze banoge wenda batubwiye amateka kandi ni bakuru babaye muri bino bihe bikomeje kuba kuri uno munsi. Ese ko muvuga ngo tugomba kuguma kubana n'abari abantu kandi dutegerezwa kuzabana twebwe hakaba nta munsi n'umwe turumva uko tutobana n'abari abantu ariko iyo bakumva uko tutobana nabo ese mwumva
nizihe nzira zibiri nkizo narimbajije nizihe nzira inihe ya mbere twocamo tutaciyemo kugira ngo tuyigerageze mu gihe yo nayo naniwe nihe ya kabiri icyongeyeho kuri iryo jambo ni nka bea ese iriya nzira twirwaneho na M23 wabafashe cyangwa se bafashe kugeza kuri uno munota muyiha amanota ngahe ku ijana mu buryo dushobora gushishikariza ino mbaga yayi batega amatwi kugira ngo tubakurikire cyangwa se tubashigikire nko ku ijana mubaha pulsa zingana gute sinzi uko icyo kibazo cyumvikana kibaje na neza ariko nta kibazo murasubiza nimutakisubiza nacyo nta kibazo akanyuma ashaka kubaza ino ntambara y'intambara yitinze iza yica n'uwo karambye ino ntambara none uhabaye intambara twagatugwanya tukaguhanyira ku mugozi umwe tugasenyera ku mugozi umwe ariko kugeza kuri uno munota impande zose abantu bo muri noro bacu abantu bo muri side bacu hariho kuntu tumaze kwicamo ibice ese aba bantu bino bice bimaze gucamo nk'aho ari bibiri umuntu yoba umwe ariko agatukisha benshi cyangwa se akayobya imbaga nyinshi ese bino bice bibiri mubona bimaze guserutsa umutwe nubwo bitaraba binini murabona n'uruhe rugamba twakora kugira ngo tubashe kuneutraliza uyu mwanzi wawe duturuka muri twenyine uriya umwanzi uguye maze kubona ni uyu mwanzi wa muri twe twenyine rero nk'abatumirwa nibyo bibazo nashaka kubabaza ahubwo ndabashimiye cyane ku bitekerezo cyangwa se kutwigisha mwatwigishije murakarama atarasubirayo ibyo bice yabivuze sinabyumva ngo turi bice bibiri ngo ni bimwe kimwe muranyumva nasubize neza nagisubiremo neza icyo cy'ibice tuta before it ngira ngo muranyumva na top kivu ntabwo bari kumvikana umwe yamanuka kongera akazamuka kubera ko nabatumirwa ntekereza ko top kivu ntabwo uri kumwumva yes wakomeza ninde wari ukurikiyeho rici kugira ngo babeze kubisubiriza rimwe banoge yari agiye kumusubiza uravuga ahita amanuka kuko atumvikanaga na top kivu ariko top kivu yaba amusubiza entreta abamubaza enda turakumva kanze mbe ntanga komantere ku mbere uko mugenzi wanjye banoge azamuka yego wabuvuga nari ngiye kuvuga ngo ngira abantu bamaze kubaza bahita bamanuka kugira ngo mu interview nabone uko azamuka hano turi kubona espace ntoya y'abantu bazamuka abamaze kubaza mugire iyo distance yo kumanuka barabasubiza nta kibazo sawa ngaho top kivu wahita ukomeza hanyuma banogi akaza kurebondire tugakomeza n'abandi bari imbere très bien ikibazo abanyamurenge n'abatutsi muri kivu bari guhura nacyo abayahudi bahuye nacyo gikomeye cyane nk'ukuntu banogeri yatanze igitekerezo bati ikintu cya mbere ni ukwishyira hamwe nabo niko babigenje bashyiraho za muvuma bita za siyoniste izo muvuma zabahaye ububasha bwo kwishakamo ibisubizo biremwamo amatimu yari akuriye gushaka ibintu bya strategi bishyiramo abasirikari bikuriye intelligence kuko bari bafite umwanzi ukomeye n'ubu bagifite bafite Irani ibafunguriye amaso hari Siriya ifunguye amaso hari Palestine yamaze kugira amagroup arme bafite abamayimayi igihumbi hari Jordani ariko abayahudi bura butaka bwabo ni umucanga gusa bafite n'amazi y'ibiroha bita Yorodani iyo uzamuye umutwe kugira ngo ujye gukora ku butaka bwabo bufite identite yabo baragusenya uko babishoboye kose ntibareba ibintu bya droit de l'homme ngo communauté internationale izavuga iki nibyo bintu njyewe nshyigikira ko hagomba gushyigikira urugamba rwo kwibohora turandika abapaneliste babivuze babirigi bakabimenya n'ibyangombwa kubera izihe mpamvu igihe cyose hazaba urugamba rwo kwibohora bazajya baceceka kugira ngo iyo deklarasiyo bavuze bemeye ko bazi ko aribo bazanye amantuza bizadufasha kubacecekesha muri conseil de securite bazajya baceceka igihe bageze kuri icyo kibazo kuko aribo ba responsable bacu nibanabijyamo kugira ngo bacecekeshe abantu bashaka kwibohora mu mitima yabo bazaba bafite iyo culpabilité degré de force bizabakoraho alors abayahudi n'ubu ngubu nabo baracyafite icyo kibazo cya antisemitisme ariko hari amategeko mpuzamahanga yasinywe
ubivuzeho haba mu Bufaransa mu Bubiligi muri Amerika ukoze ibintu bya antisemitisme ukoze ibintu bya nazisme baragufunga alo iyo leta twebwe ubu ngo biracyari kure kugira ngo tuyibone surtout avec Tshisekedi na leta ye yamaze gufinansa ubu yafinanshije uriya député witwa Eliezer Ntambwe bamuhaye miliyoni 5 z'amadolari muri la campagne cause ya dérwandalisation ira kampanye niyitumye ubu ngubu dufite abana basaga 600,000 b'abatutsi n'abahutu n'abanyamurenge bari muri Makala bafungiye muri Demiape bafungiye kuri CNS bafungiye muri Kasapa Lubumbashi bafungiye muri prison yangenga muri Equateur bafungiye mu Nzenze no muri Kasa yo hari Bukavu iyo kampanye ishaka ko bizagera ane prochaine muri 2025 nta musirikare w'umunyamurenge ukiri muri FARDC nta musirikare w'umututsi kiri muri FARDC nta ukiri muri administration kuko bamaze kubishobora muri sena no muri parlement muri gouvernement aho haracyari in representativité ariko nayo iri entre guillemets utavuga ngo nuko nyine babonye ko baragira ngo iki ariko nta mbaraga babihaye urumva iyo kampanye irakomeye cyane ati se plan B ni iyihe plan B njyewe nta yindi no gushyigikira urugamba rwo kwibohora kuko ntabayahudi bashyigikiye n'ubu ngubu bakaba bashyigikira urugamba rwabo rwo kwibohora sans état d'âme umuntu ushobora kurwanya urugamba rwo kwibohora nawe numwe muri yaduye ati se mubihereza pourcentage ki njyewe pourcentage yo kwirwana muri Sud Kivu na kwirwana muri Nord Kivu ni pourcentage ishimishije cyane ishimishije ubu ncewe nshobora guhereza na pursa hafi 80% pursa 20 isigaye kuko haba ku rugamba ndabura ngo nibwo bwa mbere yaba revolution yabayo kwirwanaho muri FDL RCD za CNDP za ntuza za mbere ubu ngubu ikibazo kameme muri conseil de sécurité no mu diplomate bose kimaze kubageraho par rapport ukuntu cyumvikanye mu myaka yarangiye sasa de point 1 point ya kabiri rapport de force yo kurwanya intera hamwe par exemple zazanye esprit génocidaire ndavuga hari nko muri Nord Kivu nibwo bwa mbere habonetse mouvement ishobora gusenya isenye inkambi zose intera hamwe zari zarubatse hari inkambi yitwa Paris yari hari muri park ya Virunga hari inkambi ika militaire yabaga ahitwa Ibambo hari yabaga igishishe hari yabaga inyanzare hari inkambi yari hari Kanyabayonga hari inkambi yari muri za masesara za bibwe za bweru nibwo bwa mbere FDL ntigeze zisenya RCD ntigeze zisenya SNDP ntigeze zisenya M23 ya mbere ntigeze zisenya kubizo nkambi zabo bantu bakoze amaraso bamenye amaraso mu Rwanda bakakomeza kuza kuyara imeda muri Congo nibwo bwa mbere zisenyutse ça c'est espoir très important espoir ya gatatu nuko noneho abaturage bose bamaze guhaguruka nabo bamaze kubyumvamo ikisigaye ni kimwe n'ukubana hamwe abantu bagashyira hamwe nabuze muri intervention ko muri Sud Kivu c'est 300 groupes armés zihari 146 iliste ndayifite 146 zose zabaye finance kugira ngo zitsembe umunyamurenge urumva menace muri Sud Kivu irakomeye cyane byaba ngombwa gushyigikira revolution kuyishyigikira kuyiha imbaraga zikomeye cyane ziri proportionnel y'izo nyizo umuntu ushaka gukuraho umunyamurenge umaze kumukuraho muri administration umaze kugiye kumukuraho mu gisirikare ugiye kumukuraho muri politiki ariyo yose gushyigikira iriya revolution c'est très important kandi ndayiha chance ya 80% kubishobora gukemura ikibazo une fois pour toutes nkuko abayahudi bagikemuye ukaba ari un état il est très fort l'état hébreu c'est parmi des états très forts natwe ko dushobora kugira un état très fort ishobora kuzanetraliza iryo vangura n'ira discrimination iba mwakira gihugu urakoze cyane top kivungire ngo tujye guhereza abanoge ariko mbibutse yuko Dr. Alex nawe yari kuza kuba ari mu ba panelist ya ntabwo yari afite umwanya yaje mu kanya araza kuvuga nyuma abari buze kubaza ibibazo mubaze mwihuta turaza kumuhereza umwanya nawe agira icyo tubwira banoge wasubiza hanyuma nurangiza turata duhereza abantu babaza ibibazo bake bake bavuga kugira ngo tuze guhereza Dr. Alex nawe aze kuvuga murakoze Alors, on va dire que c'est plat A, plat B, nizihe. En fait, il y a un tambara, nintambara va du choemo. Avari muri nord, avari no muri sud, ta va nyamurenge, ta va tu siviche, ngo va tangi tambara, va muri plat A, va shiro plat A, na plat B, na plat C.
oya bagireho scenario ideal na scenario catastrophique mo ko twotsindwa togira gute ko twotsinda twoge ibyo ntabyabayeho iwacu sirisa 46 groupe armé soutenu organisé entretenu na leta bose bahagurukiye rimwe kwica umunyamurenge kuva mu rurambo ukageza imirimba icyo abanyamurenge bakoze n'ukwirwanaho birwanyeho uko bashoboye inka zabo zirashira imya village yabo yose arashira imihana yabo yose irashira amazu yabo barasambura se sont retrouvés mu tout village notamment kagahororo kariya muri bijombo hariya haruguru saza kumugeti mu mikenke hariya mu nkambi no mu minembwe hariya hagati ariko nibura nka 90% ya superficie aho bari batuye hose barasambuye ni ukuvuga ko ibyo abanyamurenge bakoze muri Sud Kivu kwari ukwirwanaho gusa ukupla kwari ukubarangiza bakabamara noneho haba resistance nyine haba kwirwanaho birwanaho barazirezisite kugeza ubu nyine ni ukuvuga nta pla yabayeho ngo barwane n'ababembe barwane n'abapfurero barwane n'abavira babirukane cyangwa se bazoba impose pouvoir yabo abanyamurenge barwanye kugira ngo birwaneho banze gupfa ngo bashire aho gupfa none wopfejo birwana finalement aho bigeze ni nkaho batwa bakiturangije resistance yarakomeye ni ukuvuga rero strategie nimwe gusa nuko basutena habe no muri Nord Kivu no muri Nord Kivu nta mututsi wagurutse ngo aje gutangira intambara ibyabaye ibyo ari byo byose ibyo ari byose byabaye twama twifuza kubana n'abandi yuko igihugu turagisangiye ubutaka n'ubwacu twese ntabari yumvira ngo bategereza ku expulse abandi muri buriya butaka bwa basogokuruza twarazwe na basogokuruza oya nuko ibikorwa byose nimba n'imbaraga zozamuka nimba abantu bonabonana appui ibe appui politique ibe appui ibe logistique imena abasirikare benshi abarwanyi benshi ibe logistique materiere ibikoresho byinshi ni muri sens yo kwirwanaho kandi mwirwanyeho neza vuze impose amahoro kuba barasa mukanegosiye tukazabana muri kiriya gihugu n'yave pas un plan B parce que ntambara ntabwo twari twarayipanze ngo abantu ngo batange intambara arwane n'abapfurero arwane n'ababembe oya ni resistance izo contraindre abaturanyi bacu ko tubana neza kandi nibaguma bakigera nabe kugeza abantu bazabonera imbaraga zikomeye ryo ni isengesho abantu bose basenga ko amahoro yazaba ari uko n'ubundi kiriya gihugu kariya karere bamwe muri twebwe ari abaresponsable bako kumva nta plan B warubajije yuko ntabike ngo bategure intambara yose yabaye nimba na resistance yarabaye n'ukwa ngo abantu bapfa ngo bashire naho hari umuntu wabajije ko icyo twakora ngo abantu bashigikire ibintu bavuga bashake ubushobozi Dr. Alex ari hano twigeze kuvugana ngo aboshaka ukuntu habaho site izo zijamwa ibi biganiro byose ama publication yacu yose recherche zacu zose kubijanye n'abanyamurenge kubijanye n'abatutsi d'ensemble tukazibika muri iyo site umuntu yaza ikaba nka base de données urumva burumwe agira ibyunda akagira ibyunda akagira ibyiwe twagira site nziza ikomeye isomwa n'abantu benshi ibyo abantu bose bakora ibyo bandika amarticles ababibliye n'ibindi tukabishyiramo twabivuganye na Alex twabivuganye na Dr. Mugabe ariko ntibyo yakunze nta appui n'imwe iraboneka sinzi nimba Mugabe ari mvuka ari hano nimba ari izindi contact yakoze ya nyuma tumaze kuvugana ariko narazi ko nzi nta cyavuyemo nonge twubatse uburyo twubatse site nziza ikaba alimenté ikaba censuré ikazijamwa ama données ya recherche nziza ari validé ibyo birakwiye kugira ngo n'uzuba unashaka n'amakuru y'iwacu na histoire y'iwacu agire site izwi ikomeye ayasangamo ibyo twarabitekereje namvuka nkuko nari mbabwiye nti byakunda mwaguma mukabitekereza byazakunda mukubaka site izo zijamo ibintu recherche zacu zose zikabikwa muri iyo site n'abana n'abuzukuru na generation zindi zikazazimenya amakuru yabayeho ku mututsi d'ensemble
nibyo nashakaga kongera ku bari bamaze kuvuga mbere murakoze. Yeah, murakoze cyane. Reka nsabe Kingdom na Claude iminota ibiri biri kugira ngo tuje kumva Dr. Mvuka Alexi, kuko yari byari biteganyijwe ko ari buze gukora ama interview na nubwo aje nyuma. Reka noneho twumve Kingdom hanyuma iminota ibiri biri tuje kuri twirwaneho na Nganje. Mbaza ni ukintu ko amateka batubwiye akarengane guhera ku babirigi ntabwo karaka abanyamurenge gusa muri Sud Kivu numvise hose bahakora ari banoge yavuze ibyo muri Nord Kivu na Sud Kivu none suko ako kababaro tugasangiye iyo myaka yose uwo mugambi uhera ku babirigi ukagera kuri leta uko zagiye zikurikirana zitigeze zituvangura kuki twebwe twivangura mu gushaka ibisubizo ese aho natwe ntitubafasha kugira ngo tugire intege nke muri division numvise mze safari yavuze uko bandikiye ububirigi ese iyo twanditse muri ubu buryo bamwe bakandika kwabo abandi bakandika kwabo i division hagati yacu yo ntibafasha kugira ngo tukomeze tukuba abanyantege nke Tony kibazo cyanjye icakabiri hari ibintu tuvuga biri FM n'ukuba kuba akaba habaye iki kiganiro n'ibindi bijya biba cyarangira bikaba birangira abantu bakumva ibyo bumvise bigahita birangira nkuko banoge yaravuze ese nta kuntu mwajya mugira ibiganiro bifite outcome iki ibi bintu muduhaye then hakaba suivi kwese ikiga ibintu twumvise nyuma yaho harakurikira iki nibura mukaba mwavuga ikigaro kibuye umunsi mu planning kindi nyuma yaho hazagira ikintu abantu bakuramo gifatika bitari ukuvuga gusa ngo bijye bisigara ama nibari sinzi ukuntu rya bivuga bikavuga nga bikarangira ntibigira ikintu bivamo nico nicifuza sabaga ibiganiro kikabuye umunsi mugategura ikindi cyaba ari cyo mu gifaransa yewe hazategurwa n'ikindi mu cyongereza kuko ntabwo twahuma twibwira twenyine kandi harabafite uruhare mu kubikora batumva wenda ururimi tuvuga murakoze endumva twirwana we takomeza gura moto reka gutakaza umwanya hanyuma ikindi Claude okay vazi ubaze vuba tufite aba speak bon ndabona Kingdom tu m'as triché wafashe ibyo nashaka kuvuga okay reka mbivuge de toutes les façons nitsinje mwajambo ngewe ufite ijambo Claude narangiza uravuga oh mon dieu Kingdom vient de dire ce que je voulais dire au juste les organisateurs Claude gatoya amdumva mutari kumvikana twirwane umanuka gatoya wongera uzamuke wagize network akanyeya Claude arimo aravuga okay On disait, et bien tu as vu que le tout espèce, on l'organise de toute espèce, on donne des idées, et puis toute espèce, il a un guide, namaïde nao igataka. Musée Safari, il a vage. Qu'est-ce que nous devons nous organiser pour écrire, tandis qu'il est Belgique, toi, billet irresponsabilité abre. Par quel mécanisme nous devons faire toi bigeramo gute icyo yari kibazo ni yenzira toi koresha kugira ngo twandikire bari abantu bamenye kibazo cyacu irabandi bavuga ngo nabyo nacyo bimaze ariko bifitite bimaze parce que ça va aider dans la continuité ya litsi yacu parce que ils ont été informés toi bamajije bagaga zero barero abo bakorije bibazo byabo kandi arabandi bavuze ngo bene wacu babakongomani nago bashobora kubyumva même si la Belgique ngenzi ko bene wacu bumva bazungu cyane ababirigi bavuze
bashobora kuhindura position yabo. Therefore tugomba kwandikira Belgique. Ngewe muri procedure yange ngindimo kumva. Nziko twebe muri organisation yacu muri soko Canada arukuntu twandika amamemo tukayereza buri munu mwese muri circonscription ye akayereza memo ye kuri député yue respectif. Inao ni hindi buryo tushobora gukora tukavano ari memo yanditswe iri bien organisé bien établi ishobora gufana nani isoko bashobora kudufasha na MP bashobora kudufasha memo ikandikwa uburi munu uri hano akayereza kuri nani a part yo kuereza muri mu bayobozi bo mubirigi muri buri munu hano akagyaereza kuri nani député à circonscription ye respectif iyo memo bakayimenya bikaba divulgué bano bose bakaba bafite iyo idea iyo nayo ni yindi mu nzira tushobora gukora kandi ndashaka ko ibe noté ibe exécuté kubera ko ishobora kugera kamaro ari nindi mugenzi yatanze ya symposium tukishira hamwe okuorganiza tukakora conférence de presse ibyo bintu tukabivuga bikaba exposé tukadivulga niyo lettre twandikiye nani mububirigi naba député tukayivuga muri ya conférence presse. Merci. Kirwanya. Ya murakoze cyane. Njye ndaba bref cyane. Ndabashimiye ku kiganiro cyiza mwadutunganyirije. Hanyuma njye ko numva abantu bavuga ngo bazandikira ububirigi kandi mu mateka baduhaye twasanze ababirigi ari bo babaye aba mbere mu kutwaka ama territoire yacu cyangwa amasheferini. None uyu munsi kandi abantu bakaba bavuga ngo twongere twandikira ububirigi njye nkumva nta mpamvu yabyo. Ikindi twongere giteye impungenge nuko na nyuma ya independence abandi babonye independence ariko njye nkavuga ngo twebwe mu bwoko bwacu ntawe twabonye. C'est-à-dire twebwe avant l'indépendance et égale après l'indépendance. Njye nkatekereza ngo est-ce que turashobora gushakisha independence yacu. Ikindi kandi ese no kugira ngo revolution yose cyangwa kwibohora kose gutegerezwa kuba kuvuye mu babirigi n'abangereza n'abandi ngatekereza nigeze kumva amadiskuru ya ba Julius Nyerere ba Tabombeki ta kuntu twahubwo twokwikonsantre aba president bakarere kiwacu nimba bose batarumva ikibazo cyacu wa 100% ngatekereza kuko ariho twoshora imbaraga bakadushigikira kugira ngo natwe tubone independence kibindi bihugu byose nk'abandi nk'ayandi moko yose kabandi bantu bose. Murakoze. Arakoze twirwaneho. Ngire ngo undi muntu ukurikiyeho ni Nomad arakurikirana na Nganji na Intare ya Kanwa niko mwagiye mwinjira. Nomad urakoze hanyuma turahita duhereza Dr. Alex. Urakoze. Mubaze vuba vuba nk'uko Claude yaravuze uvuga ikintu bavuze ye kugitinda. Njyewe nashatse nanarekaha ntabwo ari ikibazo nari mfite gusa ndabona ibyo nashatse kuvuga benshi babiciyeho. Hari abantu hano bazamutse baravuga ati ngo effort yo ku interpella la Belgique ko atari necessaire kandi kare twumvise muvandimwe Safari atwereka yuko intervention y'umudamu hariya muri Belgique yatumye un ancien ministre yabaye même je pense na umuntu akomeye muri Union Européenne yaje avuga ukuri. Buriya biriya bintu kwandika ku interpela abantu bigumaho bitakwira azagenda. Uyu Tshisekedi hari igihe atazaba akibaho ariko ibyanditswe nibyo abantu bakoze bizagumaho. Akantu nashatse kuvuga kare ni kwerekana n'ukuntu Belgique ejo bundi twabonye Tshisekedi asohotse ari kumwe n'umu je pense yari premier ministre si je m'abuse bahagaze hamwe bavugisha abanyamakuru yiha audace yo guhamagara nyakubahwa Kagame ngo ni dictateur
la Belgique bahagaze iruhande rwe ya pas ntago bamukorijije ya pas de correction rien du tout bien que mvuga yuko tukeneye gukomeza tukomanga uwo muryango kugira ngo bazagaruke ibi bibazo badushizemo peut-être nago bazashobora kutubivanamo ariko bemere yuko babifitiye mu ruhare effectivement bakora kina politique ariko une des façons yo gukina politique nabo nuko twembe tutashira amaboko hasi parce que tufite izindi nzira nuko twakomanga ku miryango yabo kandi tukakomanga isi yose tubona nejo nejo bundi n'abana bacu bakomeze gukomangira imiryango niyo kandi urashatse kongeraho murakoze urakoze cyane nomad nganji n'intare yakanwa muvuge vuba vuba tugiye guhereza umwanya Dr. Alex yeah okay thank you Richie and thank you nabandi bose bakoze intervention abantervena baduhaye amateka meza abenshi tutari tuzi ariko ndatinze ku kibazo cyanjye kugira ngo nze gutanga n'umwanya n'abandi nabo babaze ndibanda cyane cyangwa se ndabaza cyane Safari kuko ndumva abandi ari abanditsi abandi n'abanyamakuru ariko ikibazo cyanjye ndakibaza Safari cyane kubera ko ari umwe mu balida ba community zacu mu mateka muvuze biragaragara neza ko ababirigi ari ba responsable ba de l'histoire cyangwa se du passé ari nabyo bishobora kuba bifite consequence kugeza kuri uyu munsi icyo ni ikintu umuntu yakwibaza se irresponsabilité y'ababirigi cyangwa se uruhare rw'ababirigi bakoze nibyo bitera abantu nka babitakwira kuri uyu munsi bakora ari ama hate speech cyangwa se bavuga biriya bavuga nka urugero natanga nka biriya bitakwira yavuze ngo iwe muri 60 yabonye abanyamurenge baza bikoreye ibishambagara mugani we umuntu akaba yakwibaza uyu munsi atari ko se irresponsabilité y'ababirigi igihe kimaze imyaka hafi 80 demi-siècle niyo ngaruka zaba ngaba bakora kuri uyu munsi wa none nkagira ngo ikibazo cyanjye kiragira ati ese bari ababirigi aho kugira ngo tubandikire ku bintu bazi koko babibwizemo uruhare eske nta rukiko ruri competent abantu bo baregamo akabarimo bagasubiriza ibazo bazo babajijwe ico ni kibazo kimwe kibazo gire cha kabiri nanone nacyo kijyanye n'ico ngico kuri ibi bibazo byose badusubiriyemo bya amakrime yose yagiye yakorwa against abatutsi yigeze no kubikoraho avuga ikibazo cha kamere adinayinga ko abatutsi bari menace cyangwa se bari stigmatize ngira ngo biri ya kamera ko avuga ni politique ariko na ubwe barabizi ko batutse bari stigmatize kuko ndibuka ko mu 2000 nge nari mfunzwe nari Kinshasa kandi aho nari mfungiye cyangwa se site nari ndimo gouvernement ya Kinshasa yari yarakreye site de bise ngo ni site de bergement de personnes vulnérables tutsi icyo gihe urumva ko babanje daboro kutugira aba vulnerable kandi ntabwo twari bo icyo gihe Vitale Kamere il était chargé ya réinsertion tubiri na gatatu ngira ngo niwe wari chargé na réinsertion nyine yacu ubwo batujyanaga muri site natekereza ko ibyo avuga byose I think ito tubkivu yanibutsa neza ariko I think ko ariwe wari sharije na reinsertion ya abatutsi nyine bari bari muri iyo site ngira ngo ikibazo mfite kuri ubu ngubu ni kigira ati nkawe perezida wa mutualite twabonye sistema nyine mu 2000 hariho arrest warrant yatanzwe kuri against guverinoma ya Congo yarimo ba Herodia akandi ni kirego cyari cyatanzwe na famiye I think runaka
eske nkamwe ba president ba mutualité nta rukiko ruriho none rushobora abantu bashobora gusezira rukaba rwahana aba bantu bose bakora ibi byaha biriya kiste abatutsi bo muri este. Murakoze nico kibazo cyanjye. Arakoze cyane ngire ngo uwanyuma twari twahaye yari intare ya kanwa hanyuma tukaza intare ya kanwa hanyuma turahita tugenda kuri docteur mwi mbibutse ko ba kingdom hari byo babajije ngire ngo docteur aze kuza kubikoraho abenshi bagiye bavuga ibintu bisa n'ibisa docteur abikoreho kugira ngo tuzugaruka no kubandi ba intervena hari n'ikibazo kibajijwe umukuru wa community nka safari nawe naco turaza kugaruka ariko kubera ko iminota yagiye nongere mbyibutse umuntu uvuga ikintu yumva babajije ugira iyo distance yo kwihangana bagisubirize hamwe ariko kuko docteur yatinze iwe arahita akomeza ibyo ari busige mu nzira baraza kubisubiza nyuma mwihangana intare ya kanwa ugire vuba cyane ya murakoze nizere ko munyumva riki uranyumva ya turakumva cyane mbere na mbere ndabashimiye Richi na Genzo ya ku ruhare mukomeze kugaragaza muri intambara tumaze mu gihe shimiye n'abatumirwa bacu Top Kivu Safari na Banoge ndetse na Alex nsanzwe mukurikira turabashima ku mateka mwatugejejeho musanzwe mubikora kandi mukabikora neza yewe ndashaka kushimangira gusa ikintu musa nkaho ariyo message nyamukuru mwatuzaniye ariyo ya lettre twakwandika nka communauté ya donc yandikira directement ababirigi kubyerekeranye nyine ibibazo na nashaka gusubiramo mwamaze kuvuga neza kuko ubundi ububirigi nibo bari kwisonga donc ni na ububirigi nibo acteur principal nibo bafuelinga ibi byose tubona muri gouvernement ya Congo n'abakongomani n'ibiki byose so ni element nuisible cyane donc nibo ba ennemi number one tugomba kubyishyira mu mutwe rero yes ibi byo kubandikira yes kubandikira nous kubandikira gusa ariko ni procedure nayo que je peux considérer ubungu buko ça va être une arme de guerre contre propagande yabo dusanga aho tubamenyesha yuko twabibonye byose ko tuzi natwe amateka yacu ko tu reclama yuko basubiza ibintu mu buryo bo bonyine bishye donc ni en tout cas ni kintu shyigiki 100% ko twabikora ahubwo nituze kuva hano kabisa twabyemeje sinzi ndabona inkora nyambaga muri iki gihe zishira isigaje arabaye nka wa mugango nani parlement virtuel so en tout cas njewe ebona vous avez donc 300% mon appui ku byerekeranye no kwandikira ububirigi nibura tukanabifayilinga tuka copy pour information union européenne nani security council tuka donc bikandikwa mu buryo bw'officiel ariko byandizwe na societe civile yacu yaba muri noro ndetse n'ubu muri side byaba ari igikorwa gikomeye cyane ibindi sinabisubiramo mwabivuze ababivuze abavuze mbere yanjye babivuze singiye kwisubiramo ko nta n'umwanya sawa murakoze cyane n'usom tre tre reconnaissant ya biragaragaza yuko nyine ko natwe dushaka gufata deste yacu mu biganza yes urakoze cyane intare ya kanwa nibutse abantu ko twatangiye bigeze aho abantu muri kumva dusa nk'aho tutarimo turavuga kuri topic twahereho
bayivuzeho abantu bayibajijeho ibibazo abaje nyuma badusanze umwanya w'ibibazo nibyo byatugejeje ahangaha ariko Dr. Alex feel free gusubira inyuma ukongera ukazana ikibazo cyose hanyuma ukaba watanga intervention yawe abantu bakaza gukomeza gusubiza ibibazo Dr. Alex abandi bazamutse nyuma muraza kubaza nyuma ya Dr. arangije kuvuga turaza no gusubiza aba intervenants bacu cyangwa se aba panelists bacu amagambo murakoze mwe mwihanganye mugume kuri panel sawa sawa Dr. umwanya ni wawe murakoze bici murakoze cyane mwakoze gutegura ino space ubundi irimo disadvantage iyo mwibwira ikibazo ni community therapy bamwibwira ikibazo mwenyine tukizi ariko tukagushobora no kukimenya neza siritu iyo twazanye abantu binararibonye cyo cya kabiri so nkunze kubibabwira benshi especially bamwe bakiri bato ariko baba active